papa aho uri hose ndagira ngo mbikubwire kandi bikubwiye bikuye kundi we mutima urabona ko ngiye no kwivuga nkaseka nkanezerwa nta kintu kinezeza nk'umugabo wicaye akaganiriza umugore we abagore twe dukunda kuganira abagabo mwe mukunda gukora ni ukuvuga ngo ntako bisa nawe iyo ubona umugore wawe yahagurutse akajya mu kazi agakora ndibaza ko bigushimisha twagiye gukora cyane cyane cy'umugabo ubundi Bibiliya itwereka ko ari we kireba sibyo rero ni ukuvuga ngo umugabo ashimishwa cyane nzi neza nanjye mfite abo naganiriye nabo banezezwa cyane no kubona umugore we yateye intambwe akajya gushaka ibyo akora amanywa nijoro akabona ari bize yarahubangana aracaramanuka akazamuka ejo hazagira undi uganira nawe akamwerekeza mu cyerekezo cye ukikanga wamutakaje wari uzi yuko guha umwanya umugore wawe mukaganira ari ishingiro cyangwa inkomoko y'iterambere ry'urugo rwawe ushobora kuganira n'umugore wawe umugore atarazi yuko uciye uburyo ushobora guhura n'iki n'iki ukurikije uko mwaganiriye ukurikije ukuntu wamuremye uturega urashoboye burya kandi wowe ujya wisuzugura ariko reka nkubwire nkurikije uko uvuga nkurikije uko uba wambaye nkurikije ukuntu njya nkubona mu bandi wari uzi ko ushoboye kubera cya kiganiro mugiranye wa mugore akambara imbaraga agahaguruka nyine yumva ko ashoboye nyamara yajyaga agira atya akisuzugura akavuga ati bitari ibyo ngibyo ubwo buzima bukakaye nari ndimo ubu se tuyobera abana b'abakobwa b'imyaka 13 batangira kujya mu bagabo kubera kuyoberwa ntitubazi ntibyari gushoboka twongere tubasuze tubifurize kugubwa neza aho muri mu bice bitandukanye by'igihugu cyacu cy'u Rwanda by'umwihariko nawe uri hanze yacyo umva ururimi rw'ikinyarwanda twifurije umugisha w'Imana bazane ya mubyeyi mwiza Maganza ngo wasuza abadukurikiye muri aka kanya turabasuhuje mu izina rya Yesu kandi tunejejwe no kongera kubana namwe dushimiye Imana cyane yaremye uwo mwanya kandi ukaba tuwugezeho Imana iduhana umugisha ni Maganza nk'uko mubimenyereye n'amazina mumaze kuyamenya tujya tuyibonera muri comments mutanga tukayibonera mu bitekerezo mutanga mu kinyarwanda Imana rero iduhana umugisha impamvu rero mvuze ngo mbagarure wa mama mwiza hari message nyinshi nagiye nakira nyine bavuga ati waganiriye n'umubyeyi mwiza kandi uzi kuganira ikiganiro n'ubutumwa wabahaye bwabagezeho abenshi kandi barabukunze rero twishimiye kongera kwakira kuri Humura TV ubushize twaganiriye atubwira yaduhaye ibanga cyangwa se inzira twanyuramo kugira ngo tugire urugo ruryoshye cyangwa se umuryango unezerewe tugiye kugaruka rero atubwira noneho icyo duteguriye muri uyu mwanya Maganza ubundi umuryango kuri wowe wumva ari iki umuryango ni ikintu cyiza cyane umuryango ubundi buryo bisobanuye umwana umubyeyi papa n'umubyeyi mama umuryango ni ikintu cyagutse cyane kuko umuryango niyo nkomoko ni ishingiro rya byose igihugu kugira ngo kibeho ni umuryango itorero naryo rigirwa n'imiryango igihugu kikagirwa n'imiryango ukiyoboye akaba yaravutse mu muryango abayobozi bose bavutse muri uwo muryango umuryango rero ni ishingiro rya buri kintu cyose ni inkomoko rya buri kintu cyose cyo tuzi cyo tubonesha amaso kibaho urakoze cyane nkuko nari mbivuze rero ngo ubushize yatuganirije ku mabanga atuma umuryango ubaho unezerewe uyu munsi tugiye kugaruka gato cyangwa se dutera intambwe ndagira ngo uyu munsi tuganirize ku iterambere ry'umuryango nubwo twaganiriye kugira ngo umuryango ube unezerewe ariko ntabwo wanezerwa bari aho gusa nta terambere ibibazo aba ari byinshi bigatuma basubira hasi none uyu munsi ndagira ngo utuganirize uduhe inzira banyuramo kugira ngo bagere ku iterambere rirambye noneho na wa munezero wiyongere biruseho turwaye ikaze urakoze cyane nkuko twabibonye rero twavuze ko umuryango ugirwa n'umwana na mama na papa
nibwo buryo witwa umuryango, nibwo buri complete, nibwo uba wuzuye. Umuryango rero ufite ababyeyi ukagira abana, ni ukuvuga ngo wa munezero kugira ngo ugwire cyangwa wuzure, ni uko uba ufite bya bindi byose bituma umuryango ubaho neza. Bivuze ko niba ari umuryango ukeneye kurya, ukeneye kunywa, ukeneye kwambara, ukeneye kwiteza imbere mu buzima bwose, ni ukuvuga rero ngo kugira ngo wa muryango uryohe nuko bya bintu byose bizawubonekamo. Bishobora kuboneka ari bikeya, bishobora kuboneka ari byinshi, hakabaho no kwizigamira, ariko muri make umuryango kugira ngo uryohe nuko wa mubyeyi w'umumama abana neza n'umupapa, nuko wa mubyeyi w'umupapa abera umugisha urugo rwe, nuko wa mwana nawe aba umugisha, umuryango uraryoha. Ariko rero hari undi munyu cyangwa isukari ishyirwamo kugira ngo birusheho kuryoha. Iyo ngiyo iva he? Yes, rero iterambere nacyo ni ikintu gituma umuryango urushaho kuryoha. Navuga ngo umuryango ufite umwana akagira, hakabamo n'ababyeyi ariko ntibagire ibyo byose byo twavuze basic needs cyangwa se ibintu bikenerwa kugira ngo umuntu abeho neza, hari ubwo utaryoherwa. Bafite mama, bafite papa, bafite abana, ariko ntibafite icyo barya, ntibafite icyo babibona ku kibazo mu buryo bukomeye bukakaye, ugasanga bituma nubwo bwose bafite byose ariko bafite abana, bafite ababyeyi ariko ntibanezerewe. Rero nagira ngo nganire namwe uyu munsi mbabwira ngo iterambere rikomoka ku kantu, rishobora gukomoka ku kantu gato cyane. Umubyeyi w'umupapa ashobora kuba yarize akaba yahaguruka akajya gushaka akazi. Umubyeyi w'umama ashobora kuba yarize agahaguruka akajya gushaka akazi. Ariko noneho reka turebe ba bandi batize babaho batebo. Ese bicare barambye bitwa ngo ni umuryango bibe bihagije? Oya. Ni ukuvuga rero ngo ashobora kuba atarize ari papa ari mama ariko azi guhinga. Ashobora kuba atarize ari papa ari mama ariko azi kuragira, naho atagirize ariko akaba abizi. Ashobora kuba atarize ariko akaba yashobora kuba umufundi. Rega burya habaho n'ubufundi bwo njya mbona nkaho ni ubuvukanwa, ukubera nyine ko araharanira guteza umuryango w'imbere, ukabona bwa bufundi bimurimo, ntabwo abyinginga. Ashobora se kudashobora ubufundi ariko akaba yakora ubuyede. Icyo nashatse kuvuga ni iki: iyo papa cyangwa mama yumva hari impamvu yo kugira ngo umuryango we ubeho neza, burya byaryoha ari uko ahimbye guhimba akavuga ati ko mbona bino bintu bikakaye, ese ubu ngubu twanyura mu yihe nzira kugira ngo tubone ibintu byahinduka? Kwishakira inzira, duce hehe inzira kugira ngo ibintu tubone byahinduka. Tujya tuvugana n'abantu bazi Imana, abantu bemera ko Imana ibaho. Erega impamvu tuba tuvuga gutyo nuko tuzi ko nabo tuganira nabo bakavuga ngo Imana ntibaho. Imana ntibaho, ukamubaza ibyagenze bitatigena byawe n'ababyeyi nabo barabyawe n'ababyeyi nabo barabyawe n'abandi. Imana ntibaho. Turabazi fro pe bazi kuvuga gutyo. Impamvu tujya dutinda kuvuga ngo turaganira n'abazi Imana nuko tuba tuzi ko hari abo tuzi neza ko batemera ko Imana ibaho. Bazi ko babeshejweho n'amaboko yabo, babeshejweho n'ibitekerezo byabo, babeshejweho se n'inshuti ye nka Flora imuhe 5,000 cyangwa 2, akumva ko Imana ntibaho. Hakabaho n'abizera ko Imana iba mu biti, ashobora kuvugisha igiti kikamuha amafaranga. Ibyo bintu wari ubizi mbese ko bibaho? Oya, birahari. Nje hari abonzi bo tuganira havuga ngo Imana ngo ni ikintu icyo cyose cyo wizereyemo. So ni ukuvuga rero ngo ba bandi bizera Imana, ba bandi bazi ko Imana ibaho, urayegera ukayisaba ubwenge, yamara kubuguha ugahaguruka. Iyo uguhaye ubwenge ni hahandi ho wumva wari mu rugo ukumva umutima urakubwira ngo haguruka, ugahaguruka jya kwa Flora, ukajya kwa Flora, wagerayo mukaganira ukabona imbaye inkomoko cyangwa imbarutso yo guhindura ubuzima bwanyu, yo kwiteza imbere. Ni ukuvuga rero ngo nababwira ngo gutera imbere ntabwo ari ngombwa ngo ufite amafaranga menshi. Hari abicara akibeshye ko kugira ngo atere imbere ari uko afite amafaranga menshi, ari uko afite nayita gute harya amafaranga yo gutangiza capital, igishoro.
akibeshya ko igishoro kuva atari cyinshi ugasanga yanabikubwiye jya hari abo tujya tuganira ngo urumva ngo kugira ngo rega ugire icyo wiremera ngo buriya ngo uba ugomba kuba ufite amafaranga ngo bizinesi mu Rwanda ugomba kuba ufite amafaranga menshi yo gutangiza oya wari uzi ko ushobora kugenda ukaganira na Flora cyangwa n'undi bikakuviramo kuba wamenya ngo 5,000 gusa ufite cyangwa 10 bishobora kukubera intandaro yo guhindura ubuzima bwawe. Nigeze kuganiriraho abantu kenshi maze kubitambutsaho mu buhamya mu tangazamakuru nka 3 cyangwa 4 nababwiyeho ukuntu nigeze kubaho ubuzima bukakaye ndangije afata umwanzuro ndavuga ni kugira ngo ubuzima bwanjye buhinduke nubwo ababyeyi banjye nubwo abene mama nubwo abavandimwe banjye nuko nagira icyo nkora ndabirema kandi biraremeka. Ndibuka nahagurukanye amafaranga 200 n'amashiringi muri icyo gihugu cyo twabagamo 200 ndayafata ndagenda kubera bwa bwenge bw'Imana mbabwiye ubwo shingiye ku ijambo mbabwiye yuko ifite Imana uyizera ikuremera inzira. Narahagurutse size uko ibintu byaje ndagenda ngura ibisheke igisheke kimwe nkakigura 50 amashiringi 50 cya gisheke nkagenda nkabyizanira nkabizana ntabwo nabikoreraga umuntu ko sinakabonye yo mwishyura nkabizana ndibuka nari umwana ufite nk'imyaka 13 nkabizana nkabishyira hari Imana ikazana abaguzi. Amen. Umuntu akaza akagura igisheke amashiringi 150 je nakiguze 50 ukunguka 100 nkunguka 100 naguraga ibisheke 4 nkunguka 100 wakubaka numva ko ari 100 nkajugunya mu kantu kakabaho nari narabaje gaciyeho abafite ubwenge tukabona baradukoresha gatamu ibiceri turahari n'ubu. Ndibuka nagiye kumena ko gasanduku sanga amafaranga menshi cyane sangamo amafaranga menshi hahandi ho niba ari minerivare twashakaga icyo gihe hari ukuntu umuntu asangaga yigira nk'ibiceri 100 washyiragamo ukagumana ya 200 nanone ya 200 nkasubirayo agasubira gusa n'ibindi. Icyo rero nakubwiye ku munsi nashoboragaho gucuruza nk'ibisheke 8 cyangwa 10 nasanaga 4 bitabaga 10 byaga nka 12 ku munsi. Fata rero ryaje nukube na 12 si 200 ariko nababwira ko icyo kitekerezo cyandemeye amashimwe kuko ndibuka naragatoboye ndibuka mama yarari hafi yaragiye kwibaruka yaratwite agiye kubyara aho kantu naragatoboye havamo amafaranga menshi nawe bibaze ko nabikagamo 1,200 ku munsi bara rero gukuba ku kwezi nangahe 12 ku minsi 10 sibyo ni 36 ku kwezi. Icyo gihe rero cyo muri iyo myaka za 90 na yari amafaranga menshi cyane menshi yo ubuzima bwacu muri iyo minsi bwarahindutse na cya gisheke kandi twarakizanaga waba wagiye kukigura ukaba waguraho n'ikindi ku ruhande cyane namwe mukaki amenyo nagahimbaza Imana rero nukuvuga neza. Yes murumva ko ariko icyo gihe hari umuntu waba waragishije inama ukavuga utwenda ko mfite aya mafaranga biceri 200 nabikoresha iki harano wanyuze cyangwa ni Imana yaguhagurukije nawe ngo genda ujyanga umuntu nagishije inama ndibuka ukuntu byanjemo hajyaga hacaho umugore wikoreye ibisheke agenda bikatamo iruhande rwacu hari abantu babaza ababaje akenshi akari haza bakabikata akabibakatira bakabirya noneho niho byanje ndavuga ariko ubundi ko nge mbona uyu mugore uko nabicuruza buriya nanjye wabikora ubwa bwenge bw'ubumana bitari ibyo ngibyo ubwo buzima bukakaye nari ndimo ubusa tuyobera abana b'abakobwa b'imyaka 13 batangira kujya mu bagabo kubera kuyoberwa tubazi ntibyari gushoboka cyari gushoboka cyane ariko kubera bwa bwenge bw'Imana kubera kwa kugira muri wowe ikintu hari ikintu cyo nakuranye guhera ngira ngo numva ari guhera icyo gihe nakuze numva ngamije kuzihesha agaciro kuzirinda nka umukobwa mwiza nkazakora ubukwe ababyeyi bakishima ko bareze neza
urumva rero ibyo ubusa n'urimo hari igihango, hari isezerano ry'uba urimo ukorana n'Imana wowe utabizi, wowe uzi ko urimo ugambira gusa, ariko iyo ugambiriye neza Imana iragushyigikira, ikagushyigikira, bikagenda neza. Nibuka narakuye igitekerezo kuri uwo mugore nabonaga mbona ko bishoboka, ndavuga why can't I try it, nanjye ndabigerageza. Fro, ubuzima bwarahindutse. Amen. Ni ukuvuga rero ngo naganiraga mvuga ngo iyi Imana uri kumwe n'Imana, iyo uyizeye ukayihanga amaso ukayikomera ukavuga uti ninjye nawe, niba ari icyo gihe cy'ibintu bikakaye izakubera inzira, niba ari igihe cyo wumvaga ibintu byose byibanye ubone iburyo ibumoso imbere inyuma bimeze nka cya gihe cy'Abanyisiraheli babonaga inyuma bakabona Farawo n'ingabo ze, bareba imbere bakabona inyanja itukura, bareba imisozi hirya bakabona ntaho bari buhungire, ntaho bari bucikire ingabo za Farawo. Hahandi ho wagiye hagati niho Imana igutabarira, ikavuga iti wa mwana wanjye wanyizeye reka nanjye niheshe icyubahiro. Niho aho ngaho wumva agiye antabariye icyo gitekerezo kirangiye kitubyarira ikintu kinini, umunezero. Wa muryango wacu nyamara ubwo ndakumbwira ngo uwamennye agasanduku mutari mufite n'amafaranga 1000 mu nzu mukabona 36, ndakumbwira umuryango wacu ntiwanezerewe. Umunezero wuzuye. Rero warubajije uti eske waba umuryango gusa udafite iterambere, wa muryango koko kabara ntabwo byashoboka. Tubonye yuko rero dushobora guhera ku kantu gato kakatubera imbarutso y'ubuzima bwacu guhinduka. Babyeyi rero reka twumve ko kuba turi umuryango ntabwo ari mu mazina, kuvuga ngo mfite papa mfite mama mfite so what, ntabwo bihagije. Rero no kuvuga ngo dusobanukirwe nanone ko kwiteza imbere ntabwo bisaba ibintu byinshi, ntibisaba ibya mirenge, ntibisaba kuba ufite igishoro gikaze na 200 tubonye ko ahindura ubuzima, 10,000 muri uru Rwanda nzi neza ko byaguhindurira. Hari rero ukubwira ati se simfite nayo kujya kwishyura umudara mu isoko, simfite nayo gutangiza iki n'iki, hari mwene wacu nayo nizeho 50,000 byibuze aho ntangira akantu gafatika. Reka nkubwire ngo birashoboka ko wahaguruka, waba uri umugore waba uri umugabo, ugahaguruka ukiyemeza ukavuga utaho kugira ngo sabe Flora amenye ko ndi umusabirizi, wari ugamije guhindura amateka y'ubuzima bwawe ariko uciye mu muntu, irememo icyizere wenyine. Uhaguruka waba umuyede, waba icyo waba cyari cyo cyose, wakomanga ku rugo ukagenda ugafura imyenda y'abantu bakakwishyura, wagira ariko nta munezero nk'uwo ngo wumva ko nabonye bya 36 biturutse mu bwenge Imana yampaye nkabukoresha, biturutse mu maboko yanjye, nyamara nta munezero nkawo. Wahagurutse ukabigenza utyo, igihe cyo wateye imbere, igihe cyose wibuka ko Imana yakugiriye inama nawe wishyira mu bikorwa. Igihe cyose sinzi je nezezwa n'ikintu ubwanjye nikoreye. Hari nk'ibintu bijya biza niba nawe ujya ubyumva, cyangwa wumva ukumva ngo ni chain business, ngo nuzana Flora urunguka 500 kandi washyizemo 100 gusa. Ibyo bintu uzi ko ntajya mbijyamo, byarananiye. Kubera iki? Nezezwa cyane n'ikintu nabiri icyuya, nakijyamo nkabiri icyuya. Rero mu by'ukuri iyo umubyeyi abona ubuzima bw'umuryango we bwahindutse bihereye kuri cya gitekerezo cyamujemo akagishyira mu bikorwa, nta shema rirenze iryo. Rero iyo bigenze bityo wa munezero ntubonetse mu muryango. Uraboneka. Jolly arakoze, n'abafite makeya bazamwegera zabafasha kwiga umushinga. Yego cyane urakoze cyane kwemerera cyane. Jolly nanone sinabura kuvuga ngo hari umuryango, hari akantu bajya bavuga ngo abasangiye ubusa bitana ibisambo. Yes. Aho ni hahandi muri wa mugabo ntafite akazi, wa mudamu ntafite akazi, ariko umwe akagerageza guhaguruka muri bwa buryo wahoze utubwira. Iyo ageze mu rugo gutyo muri ayo makeya babonye, iyo ari umuryango koko wuzuye bafite umugore n'umugabo, umugore n'abana, iyo bayajera bate kugira ngo haboneke ikitunga abana, haboneke n'ayandi basevinga kugira ngo bagere icyo bageraho. Urakoze cyane.
ngira ngo natanze urugero burya reka mbabwire kwiteza imbere ntabwo ari ukugenda ngo ukorere igihumbi uzi ukirye cyose aho ngaho navuga ko ari ni ukwitunga ariko nabyita babyita gutuga mu rurimi rusesuye ni nkaho uba ugamije kwibeshaho ukirya ukimara ni ukwirya ukirangiza kuko uba wibagiwe ejo hazaza hari ikintu ugiye cyongera mbona kugira ngo utere imbere icya mbere nk'umugore n'umugabo nuko mubanza mukicara mukajya inama makeya mubonye mukayasasa hano gutya ko tubonye ibi 5,000 umugore mwiza nakoze uyu munsi nacyuye 5 tubigenze gute mugore mwe dore ngaye akayasasa iyo mwicaye mukaganira iyo umugore ari umugore w'umuhanga umugabo nawe ari umugabo wuzuzanya n'umugore we ni ukuri cya gihe birashoboka ko bya 5 bajya inama atariko je ndabona yuko kugura amata y'igihumbi tukagura ibyo kurya by'igihumbi tukagura umwenda w'igihumbi tukagura umuriro w'igihumbi urabona ko abarangiye turadukemura ibyo bibazo byacu nta kibazo icyo gihe ntabwo mwatera imbere ndibaza uko mwamwiriye mwimaze nko yabivuze burya n'imyaka ari imyaka umuhinzi muzima ntabwo abirye byose uko yagasaruye asiga imbuto yego asiga imbuto kugira ngo ejo hazaza azongera abone ibigwiriye abone ibyo bakoresha bo asagurire n'isoko kugira ngo none agira ate yiteze imbere n'urugo rero numva ari uko rwamera numva baba bakwiye gusasa bya 5 hariya bashoboye kubona bakajya inama bakavuga ati naho atari menshi reka tubike 1,000 tubike 1,000 cyonyine dusena ubu utagikoreye ntiwabaho wabaho gusevinga rero burya bivuze ko wiyima ariko kwiyima kwawe kuba kugamije ko ejo hazaza hazaba heza ugafata cya gihumbi bafite ka kantu kagitamo mu Rwanda ho noneho twateye imbere n'igihumbi n'icyanga kuri konti n'ijana ntiryanga kuri konti ariko na mobile money mobile manager ariko kongera akagashitura haka kagura ikarita kagira irashukana yawe mobile money irashukana ni muhireke ntukayibikeho ugamije kwiteza imbere ijana ntiryanga kuri konti 200 ntiyanga 1,000 2,000 3 ntibyanga kuri konti ariko kugira ngo uzabigereho fata umwanzuro uvuga uti mugore mwiza kadufungura ikintu cyo bita konti block udapfa kugenda any time cyangwa umwanya wose ngo ukureho amafaranga muri bwa buzima bwanyu bwabo nawe buri hasi bushobora kuzazamurwa na cya giceri kimwe cyo wiyemeje kujya usevinga cyangwa kujya ubitsa rero ni ukuvuga ngo nta kuntu uzatera imbere ufata ibyo uhuye nabyo uwashoboye kugeraho ngo byose ubikoreshe birangire icyo gihe uzaba witunga muri ako kanya ariko nanone uzaba ubaye nk'awa muhinzi usarura byose akamira ejo hazaza ihinga ryagera akareba hejuru mu kirere hakaba nubwo atangiye gushwana na bene abo bamwimye imbuto ariko se bazibika guri hewe ntiwahinze ntiwejeje bivuze ngo nawe umukozi rero wacyuye makeya ashobora kurya neza akarya inyama akagira ariko ashobora no gukoresha bike bishoboka agasevinga duke dushoboka cyangwa akabitsa duke dushoboka ejo hazaza hakazaba heza cyane rero ni ukuvuga ngo ntituzagira ngo kugira ngo ubitse ni uko uzaba ufite ibya mirenge kugira ngo utere imbere no kuzaba ufite ibya mirenge gatoya kushoboye kujera mu bwenge we n'umugabo nta gihe muzitana ibisambo nta gihe nka bya nibyo twatangiriyeho ngo abasangiye ubusa bitana nta gihe muzitana ibisambo ahubwo muzahora igihe cyose wumva uyu mugabo ni uw'umumaro n'uyu mugore ni uw'umumaro hakuzi ko cya gihumbi wangiriye inama tukabika uzi ko naje kwisanga kwezi kurangiye bibaye 30,000 buriya utabijyaho inama biba byagenze ugasanga uragarutse abagabo beza rero cyane abagore beza b'umutima abimubwira yanamuhobeye ariko niko rwose yanamuhobeye akambwira atari ko uzi ko uyu munsi aribwo nibutse ko cya gihumbi murambitsa uzi ko aribwo namenye yuko ari by'umuntu icyo gihe aba yanyuzwe nyine akabona umusaruro mugenzi we icyo gihe rero cyane cyane abagore twigiriye imitima myiza
utatewe nyine na sitani ngo arakare ngo ahora ari mushiha abimubwira namuhobeye na za mbizu nyinshi kambwira ati mugabo mwiza yo the best siko cya gihumbi cyavutsemo 30 kandi icyo kintu ni motivation y'igihe gikurikiye. Rero icyo mbabwiye ndabaha n'urugero nk'ubu nkanjye ndi umucuruzi ariko reka mbabwize ukuri mfite amafaranga yo nateganije buri gitondo telefoni yanjye ikuraho ikabitsa kuri momo buri gitondo iryo faranga rivaho rikajya kuri momo ukwezi kujya kurangira afite ibifaranga byinshi hariya no kuvuga ngo icyo ushatse kubabwira ushobora ako kantu kugakora niba utari ukazi nabwo ni nka konte bloke hari ubwo njye kuyakura hari uko nayo ifite ikintu gisaba amafaranga ntibukuzi yuko mfite amafaranga iyo buri gitondo ndekura nta nubwo ubu kiyare ni ukuvuga ngo ni system ni ikintu cy'uba warahisemo ava hamwe ajya ahandi akava kuri mobile money kuri mobile money akajya kuri mo cash buri gitondo biri automatic nkabona message cyuru akabavuye akagiye hari kabura bikije ukajya mu kazi ufite courage nta nubwo njye ndanabyibuka burya nicyo cyiza cya konte bloke ntunanabyibuka ntuyisonzera uyibuka ntuyisonzera kuba wariyemeje ajya ntabari iyo nashakaga ikintu runaka uzi ko mfite ibihumbi byanjye bingahe hariya nkahita mbikuraho nari ngiye guhangayika mpamagara wa mobile money ngo nshyirira aha cyangwa nkurure kuri telefone kuri banke nkahita siko mfite amafaranga ako kanya nkahita nyakurura nkashyira nkahita nishyura Flora naguriraga ibintu cyangwa narimbuzayo nongeraho kugira ngo bya bintu mbitware ubuzima bukora. Jara arakoze cyane ku nama tugiriye yo kwiteza imbere ndetse no kugira umuryango unezerewe birushijeho uko twabifataga cyangwa se twabyumvaga. Jori hari akandi wakongeraho mbere ko tugana ku musozi? Ndongeraho yuko umuryango mwiza ari uwuzuzanya. Umuryango mwiza naho umugabo n'umugore buzuzanya bakundana baryoheranye bishimirana amanywa n'ijoro. Kiraho ngaho mbora nkucuma ijambo hari umupapa duherutse kuganira twari benshi ariko none tuganira ku kintu cya communication mu rugo arangije aravuga ati ariko ibyo bintu mwivugishwa n'ibiki kuganira se mu rugo y'izo nama zo mu rugo zivuze iki njye nta kibazo mfitanye n'umugore wanjye mba numva atari ngombwa gufata ikintu gufata igihe ngo tuganire mbabarira ugira ijambo mumbwirira naramubwiye ntago nzabura rimwe ubwo nzaba ndi kumwe n'umuntu umutumirwa ufite experience akakunsubiriza njye icyo gihe nanze kugira icyo mvuga nambwira nzifashisha umuntu akunsubiriza. Papa aho uri hose ndagira ngo mbikubwire kandi bikubwiye bikuye kundi we mutima urabona ko ngiye no kwivuga nkaseka nkanezerwa nta kintu kinezeza nk'umugabo wicaye akaganiriza umugore we. Abagore twe dukunda kuganira abagabo mwe mukunda gukora ni ukuvuga ngo ntako bisa nawe iyo ubona umugore wawe yahagurutse akajya mu kazi agakora ndibaza ko bigushimisha. Twagiye gukora cyane cyane cy'umugabo ubundi Bibiliya itwereka ko ari we kireba sibyo rero ni ukuvuga ngo umugabo ashimishwa cyane nzi neza nanjye mfite abo naganiriye nabo banezezwa cyane no kubona umugore we yateye intambwe akajya gushaka ibyo akora amanywa nijoro akabona ari bize yarahubangana aracaramanuka akazamuka wa mugabo yumva akomeye uko bazi neza ko nejo bundi adahari nta mwana we uzasonza nta mwana we uzabura icyo yambara. Noneho rero twebwe abamama dukunda natwe kuganira kuko kuganira kwanyu bagabo niho dukura ubwenge niho dukura motivation niho dukura ibidufasha kugira ngo dutere intambwe tujye muri ka kazi tugakore neza. Ndabaha urugero umutware wanjye ni umuntu utagira umwanya ariko ahaboneye umwanya akicara akanganiriza cyangwa n'ahari tukavugana kuri telefone mukuramo ubwenge bwinshi bumfasha kugira ngo ibyo ngiyemo mbikore neza cyane. Ni ukuvuga rero ngo mugabo we wibeshye yuko kuganira nta mumaro waruzi yuko ari we mutwe w'urugo rwawe waruzi yuko ari we muyobozi warwo waruzi ko muri kwa kuganira ushobora kuba urimo uha umurongo cyangwa icyerekezo wa mugore wawe na wa mwana wawe ejo hazaza habo akazoroha kandi hakazaba heza.
wari uzi ko kutaganira n'umugore wawe cyangwa n'umwana wawe ejo hazagira undi uganira nawe akamwerekeza mu cyerekezo cye ukikanga wamutakaje. wari uzi yuko guha umwanya umugore wawe mukaganira ari ishingiro cyangwa inkomoko y'iterambere ry'urugo rwawe. ushobora kuganira n'umugore wawe, umugore atarazi yuko uciye uburyo ushobora guhura n'iki n'iki, ukurikije uko mwaganiriye, ukurikije ukuntu wamuremye uturega urashoboye. urashoboye burya kandi wowe ujya wisuzugura. ariko reka nkubwire, nkurikije uko uvuga, nkurikije uko uba wambaye, nkurikije ukuntu njya nkubona mu bandi, wari uzi ko ushoboye. kubera cya kiganiro mugiranye, wa mugore akambara imbaraga agahaguruka nyine yumva ko ashoboye. nyamara yajyaga agira atya kisuzugura akavuga ati ubu se maye uhambona nk'ari imbere y'itangazamakuru yego ko bazavuga ibikisi. wa mugabo kuko yakwambitse imbaraga akubwira ati urashoboye, nujya hariya tukabona cya gihumbi kizadutunga, kizaza kijye kuri 5 nabonaga bibe 6. ese ubundi urabona ute ugiye ugakora akanaka cya gihumbi tukagishyira mu isanduku y'ubwiteganirize 5 tukabikoresha gihumbi se buriya cyamara iki? kwa kuganira kwanyu akaribwa mengo igihumbi cya buri munsi kijya kugera iminsi 10 ari ibihumbi 10, kikajya kugera iminsi 30 y'ukwezi ari 30, kubera bya biganiro. mwaba mutaganiriye rero akicara mu rugo akaba ari ujye gukora wenyine bya 5 ukabicyura ntibihagije, nta nicyo mwiteganirije, byose mwabiriye mwabimaze. hakazaba hahandi ho yicaye mu rugo kubera ko utamuhaye umuyoboro, utamuhaye ibitekerezo, bikaba ngombwa wa mugore akaza guhura n'umugore mugenzi atari kubundi ubwo nkawe umugabo akwicaza mu rugo buri munsi. nk'ubwo ubundi iki uri televiziyo uri intebe bicaramo, ubundi nkaho umaze iki? wa mugore akaganiriza umugore mugenzi we cyangwa se akanahura n'umugabo, nk'umugabo nawe akamuha icyerekezo cyo wundi atari umugabo wawe, akambwira ati ariko se buri umugabo wari uzi ko kwicaza mu rugo burya ari ukugufuhira mbese cyangwa ntabyuzi? kandi mu by'ukuri nta mufuhira, ahubwo ni ibitekerezo bikeya, ni umwanya atahaye umugore ngo baganire, bigatuma ntacyo bagezeho. wa mugabo akamurarura akambwira ati wowe aragufuhira, reka aragufuhira. njye mbyumva aranabibwira abandi kandi yena ntanahamuza bivuga. rero mugabo ndagira ngo nsoze nkugira inama ngo guha umwanya umugore wawe ni inkomoko y'ibintu byiza byinshi bishobora gutuma umuryango wawe utera imbere byihuse. ndagusabye ngo uhe umwanya umugore wawe, umuhe ugutwi, nurangiza umuganirire, umuhe umurongo, uri umuyobozi w'uwo mugore wawe. nutamuyobora neza azayoborwa n'undi kandi azamuyobya. murakoze. urakoze cyane. Jolie ndamushimiye cyane cyane cyane, namwe kandi reka mbashimire we wakuri iki kiganiro cyacu. ndacyumvise nawe uracyumvise, ariko gisangize na mugenzi wawe kugira ngo we kwihererana ubu butumwa buryoshye wenyine. reka tubashimire rero, naho utaha tuzongera tugutumire. nditeguye. ya Rise Bella Flora ndetse na Jolie. murakoze. Thank you.